Yesu Kirisito. Reka tuzamure ibiganza. Abo bagabo bari aho inyuma mugerageze mubashakire umwanya. Baze kugerageza. Amen. Reka tuzamure ibiganza byacu. Ababishoboye muze kwicara hano dutange intebe murihangana. Hanyuma munyemerere twakire abantu bashima Imana. Hari abantu banditse baza gushima Imana, baze gutambuka bahagarara aho imbere. Umuntu ushaka gushima Imana uhagarara aho ngaho. Tugiye babanyegereza microphone. Muze kudufasha, abandi babishoboye baze bicara aho ngaho. Yes, kugira ngo tubone uko tuza gutanga umwanya turiyaranja. Sema haleluya. Twongele haleluya. Twongele haleluya. Twongele haleluya. Abo ni abagabo b'Imana, Imana ibaha umugisha. Tugiriye umugisha, turi kumwe na Debora, bamwegereze yegere hino. Debora asuhuza iteraniro ry'abera. Evangeliste Debora utambuke wegere hino. Debora Evangeliste, dukomera Imana amashyi, asuhuza iteraniro ry'abera. Haleluya. Oh haleluya. Zamura ibiganza duhereze Imana icyubahiro. Haleluya! Cyane haleluya! Zamura ibiganza duhereze Imana icyubahiro. Wowe wabyutse bikemera, ntacyo watanze ku buri hano, hereza Imana icyubahiro. Mwami Yesu tumukomere amashyi, ababyeyi tumuhe impundu. Haleluya, haleluya! Imana ishimwe, nshimira Imana yabarinze nanjye kandinda, ikaba yemeye ko tuba turi hano tumeze gutya. Imana ishimwe. Nagira ngo mbasuhuze rero, ndanezerewe cyane ku bwanyu, ndanezerewe cyane ku bw'umuyobozi. Imana ibahe umugisha. Reka dukomere Imana amashyi ku bwa Debora. Mutambuke muze mushime Imana. Baba yampere indi microphone bashime Imana. Turabakire mwegere hino. Karibu mushime Imana. Turavuga ishimwe ryawe, turavuga imbaraga, turavuga imirimo iyo twakubonanye. Abiringiye abantu barabahemukira, ndetse babahanga amaso bakabakoza isoni. Wowe ntujya uhemukayo kandi ntukoze isoni, habwa ikuzo Mana yacu kuko urabikwiriye. Wowe ntujya uhemuka kandi ntukoze isoni, habwa ikuzo Mana yacu kuko urabikwiriye. Haleluya. Mpagaze imbere y'Imana ishobora byose n'imbere yanyu, nshima Imana kubw'imirimo n'ibitangaza yankoreye. Icya mbere nshimye Imana ko indindiye abana ikandindira umuryango, atari uko nkiranuka, atari uko ndi mwiza, ariko irabarinda uko bwije uko bukeye. Ikindi ngiye gushima Imana nyamukuru, nshimye Imana y'amahoro ikorera muri uyu mukozi w'Imana agasengera abantu bagakira indwara. Nshimye Imana y'amahoro ko yankijije diyabete. Oh haleluya! Haleluya! Oh haleluya! Kuwa gatatu si uko nashimye. Ubundi Imana yacu ibiryo byayo ni amashimwe, ariko ntukaze mu nzu y'Imana ushima ku munwa gusa utagira igikorwa ukora. Ni ukuri nari mfite amafaranga 500 yonyine mu isakoshi, nkavuga amana aya mafaranga 500 koko aragushimishije, arakunejeje, n'ibintu wankoreye ku buryo najya gutura ngo nshimye Imana. Ariko nshimye Imana ko yaciye inzira, nkampagaze imbere y'ubwoko bw'Imana, nshima imirimo n'ibitangaza. Oh haleluya, haleluya, oh haleluya. Ufite Imana n'Umwana n'Umwuka Wera. Amen. Abavuga bareke bavuge, wowe komeza imbere. Amen. Mu izina rya Yesu. Ababyeyi nimumere Imana impundu, abagabo muvuze imyaka. Icyubahiro ni cyawe wa Mana. Amen. Nshimye Imana rero, bwa mbere ngera imbere y'umushumba yarambwiye ati uba mu nzu yawe ariko nta mahoro wifitiyemo. Yego pasite, urabona Imana itari kugenda iteraho akantu ntarimo kuzana agacyo. Ni ukuri n'amavuta ntabwo yamfataga. Abantu baravuga ngo ibinini bya sida byaranyanze, kandi nta sida mfite pe, nkarya ariko nkisiga nkavuvuka. Ariko nshimye Imana y'amahoro yamukoreyemo akansengera ngakira. Ikindi nshimye Imana y'amahoro ni uko yambwiye ngo mfite iyo nzu, ndayifite mbe. Nshimye Imana, nari ntarashima Imana ko yampaye inzu mu mujyi wa Kigali. Mfite inzu nziza, no mu mudugudu ntuyemo nta mugabo uyigira. Nshimye Imana y'amahoro ko yampaye inzu. Kaduhereze Imana amashyi, tuyivugirize impundu. Amen. Ababyeyi nimwubahe Imana, ducire Imana bugufi, kandi tuyinambe izatugirira neza. Amen. Pasite, ni ukuri njye sinabona icyo ngo n'Imana sinabona icyo nyine. Mu ijuru bazamura icyubahiro. Amen. Katwakire na mugenzi wawe.